Siko nari ntangiye kwiheba ngira ngo ntukije. Uyu mugoroba noneho turafurahira muri Panafurika, nta yindi gahunda. Nyamara ibyo uvuga byose, genda uva nta ntege mfite. Sinzi uko numva ameze. Wazize iki se? Wariraye se? Wari kumwe nande? Si ukurirara, ni ibindi. Ibindi biki? Yewe, ndumva nabuze aho mbihera. Humura yewe, yabaye nikosa, rimbwire. Oya, si ibyo, ahubwo maze iminsi mpindurwa buri kanya, ndetse ndabikeka amababa. Kandi wasanga ari malariya ishaka kugusagarira. Oya, nsigaye ngira iseseme bidasanzwe, n'ibiribwa bimwe na bimwe numva ntakibishaka. Yu, niyo ntiwirirwe ubaza. Hano Muhima n'ubundi iraheze kubera imibu myinshi yisha muri kiriya gishanga. Niyo rwose. Yewe, ntabwo ari malariya. Oya, niyo. Dore nk'ubu sinshobora kwihanganira umwuka w'ibijumba bitetse, ahubwo numva nabihekenya bibisi. Ya, tabara kanyabwawe, tabara, niyo. Ahubwo jya kwifatisha amaraso, naho ubundi Ntabwo ari yakurinda. byo yewe. Niyo. Ntabwo ari byo rero. Kandi wasanga Urabyirengagiza kandi bikureba.